muhitira felesiyo bakunze kwita amagare nyuma y'aho aviriye muri cross country yabereye muri dani marke yahitiye mu butaliani gukina maraton aho yahise abona minima igomba kumujyana mu mikino y'isi izabera muri katari ndetse no mu mikino ya olympic itokiye muri bibiri na makumyabiri muhitira felesiyo amagare kuri wa kabiri akaba yakoze imyitozo ye ya nyuma mbere yo kwerekeza idoha muri katari iyi myitozo muhitira yakoze ntiyayikoze wenyine ahubwo yifashishije ikipe ya aperi atiretizimi kirabu aho muri iyi kipe naho batangiye kwitegura imikino ya atiretizimi ya gisirikare ku rwego rw'isi izabera mu bushinwa muhitira furesi impamvu yafatanyije nabo ngo bamufashe muri sipurinti kuko bafite ibihe byiza nyuma y'imyitozo magari yabwiye radiyo tv teni ko yiteguye shampiyona y'isi anavuga ko minisipoke ndetse na nafu bamufashije kwitegura nubwo wamufashije bake ntebe imyiteguro ngira ngo irarangiye njyewe ko yari imyitozo yanyuma yindi gukora muri sipurinti kugira ngo nkore ku bijyanye n'igihaha no kwakira umwuka mwinshi muri vitensi ubonako nari nisunze bagenzi bange bo mu ikipe ya peri n'abakinnyi bafite imbaraga muri sipurinti kugira ngo rero bibaye byiza cyane ko imyitozo tuyirangije ifite imbaraga kandi hari icyo binyongereye muri vitesi nshobora kuzakoresha mu birometero bya nyuma ya katari minisiteri ngira ngo twarabihawe ngira ngo nkuko nayibuze twahawe ibintu nka misiyo ndende twahawe amafaranga ya misiyo duhabwa amafaranga twakoresheje mu myiteguro yose kuko haba tubaza ibyo twakoresheje mu myitozo bagenda babiduha nibaza ko ku bijyanye n'ubushobozi minisiteri yarabuduhaye felisiye kandi yanatubwiye ku ntego ajyanye iduha anatubwira ibirometero azakina intego njyanye nta yindi igihe umutekano mva numva mu ubushobozi bwo gutsinda intego ni uko ngomba gutekereza kuza mu munani wa mbere kuko champagne du monde bahemba abakiriya umunani ba mbere iyo umaze kuza mu munani rero utekereza uburyo wabona umudari ikizenda gifite kuko mu munani wa mbere n'uwa mbere urimo kandi numva bishoboka nkurikije imbaraga mfite kuko iyi ni maratoni ya gatatu ngiye gukina mu buzima bwanjye ndibaza ko maze kugira megesipulare yazo nzakoresha mu kwiruka zirukirometero mirongo ine na bibiri na metero ijana na mirongo icyenda nyuma y'uko keremantino mukandanga mu minsi ishize yakinnye shampiyona y'isi idoha muri katari agasohoreza mu bitaro kubera ikibazo cy'ubushyuhe bwinshi bubanirizwa muri iki gihugu magari yabivuzeho avuga ko we amaze iminsi abizi kandi abyitegurira reka kujya n'ubushyuhe nagikozeho kuko uriya nk'imyisoro tuyirangije mu masaha y'intebe izuba riri hano noneho nakoze kuri rirenze iri ngiri nta kibazo cy'ubushyuhe nzagira twese tuzaba turi bamwe tuzabwirukaho nta utsinzwe ntabwo nakwitawe z'ubushyuhe ntabwo arizo mbaraga za nyiriya ndibaza ko nta gisigaye tuzabikora twamubajije kandi kizakurikiraho nyuma yo kuvidoha muri shampiyona di monde umusaruro uzavamo hano nzabaza abo kwegera minisiteri na federasiyo tuvugane uburyo twategura undi modare wawe wa olympike mu gihe naba nawe ubonye naba nawe ubuze tugategura uburyo uho wazaboneka ariko nibaza ko imyitozo ya olympike izatangira umwaka utaha dufatanyije n'ubuyobozi muhitira furesiye magari agomba kugenda kuri uwa kabiri saa kumi yerekeza muri Doha aho bazakina kuri uwa gatandatu ku itariki eshanu z'ukwa cumi ku isaha y'isaha enye z'ijoro nibw'iyi mikino izatangira tuvuga no ku ikipe ya pe atletisme club yakoranye na ma imyitozo uyu munsi akaba ariyo myitozo ya mbere ikipe ya pe yakoze mu kwitegura irushanwa rya gisirikare ku rwego rw'isi rizabera mu bushinwa mu minsi cumi n'itanu iri imbere ngo itangire abakinnyi bane b'ikipe ya pe nibo bazitabiriye imikino harimo hakizimana john mukasakindi claudette yahurije marite ndetse na hitimana noel nyuma y'imyitozo twaganira na mu bazajya mu bushinwa batubwira uko biteguye ibi niyo yangurije marite kuruhande rwanya imyitegura imeze neza kugeza uyu munota nta kindi uretse wenda kuvuga ngo wenda umuntu abagenda yitwara neza mu makompetisi agenda aba kandi n'ibirometero tuzakina bisaba abantu bake niyo mpamvu ntaba naratoranijwemo twavuganya kandi na hakizimana john ukinira mu butaliyani ariko yari mu rwanda ababarizwa mu ikipe ya Aperi yabwira ediyo ati ''vite nuko yiteguye'' andi mu myitozo mu ikipe ya aperi kuko mfite imikino y'isi izabera mu bushinwa nsura ikipe ya aperi yiteguye neza ndakeka niyo mpamvu i kigali kuko ubuna ko ayo ndi mu butare yane ariko kubera ba nk'ikipe y'igihugu muri make kuko ni ikipe y'u rwanda biba ngombwa ko mbanza nategura iriya mikino y'isi kuko no minsi yari yishize nari imaze iminsi nkoranyambaye imyitozo muri kenya so nkabaye igihe cyo kugenda cyari kigeze nkaba narinje mu rwanda abandi bakinnyi babiri umwe ntabwo yabonetse mu myitozo ari we hitimana noel imyitozo ya pe irakomeza bayikorera ahantu hatandukanye dore ko bagifite iminsi yo kwitegura kuko bazagenda kuri cumi n'eshanu z’uku kwezi kwa cumi bibiri na cumi n'icyenda iyi ni radiyo tivi teni ngendififi esika uwizera